banyarwanda kazi nongeye kubasuhuza nanone nige mupende Michael ngarutse kuri YouTube yanyu nabashyiriyeho kugira ngo nyenyezeho ibyo numva byose numva abanyarwanda bakwiriye kumva no kumenya uyu munsi ndakangurira abantu kwamaganira kure amacakubiri asa n'ayatumye u Rwanda rukomeza gusubira inyuma y'ibihe aha ndabara 59 yasubiza abanyarwanda nyuma y'ibihe bishobora kuba birenze ikinyejana abanyarwanda basubiranyemo bamwe babe mahanga abandi basigara mu gihugu bibaza ko byarangiye byatunganye bumva ko ari umwanzuro w'ikibazo icyo bitaga ikibazo icyo gihe 94 abantu barapfuye mu bihumbi ndetse babarirwa kuri za miliyoni na nyuma yaho abanyarwanda bakomeje gupfa muri za Congo barapfa mu Rwanda bakomeza gupfa byitwa ko ari imyanzuro abantu babona bakora na nubu narabivuze u Rwanda ntabwo rwari rwatera n'intambwe n'imwe yerekeza ku bumwe n'ubwiyunge je nk'umututsi ndabizi cyane ibiri muri mindset y'abantu benshi bene wacu ibiri muri mindset y'abahutu bari hanze aha buri ruhande ruracyavuga ingengabitekerezo yerekana ko ibibazo by'umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bikiri kure cyane banyarwanda kazi ndabakangurira kwamagana iki kintu cy'umuntu kwita umututsi akumva ko ari speciali aruta umuhutu cy'umuhutu kwiyumva ko ari speciali nawe aruta umututsi ndabizi ibyo ndabyumva nabo biyita byinshi cyane byerekana uko bari speciali kuruta abatutsi ndetse ko barusha imbaraga ko ari benshi abatutsi nabo bazi ko bari superior mu bundi buryo ntajya gusubira amahangaha byose ndabizi ndabiruzi ariko bisaba iki bisaba mbaraga ki bisaba bwenge ki kumenya ko ibi bintu muri iki kinyejana cya 2021 bitagifite akamaro bitafitiye umunyarwanda akamaro ibifitiye umunyarwanda akamaro byoroshye muranga kubitora mugatora ibikomeye kuki muhitamo ibikomeye ibyoroshye bihari kuki muhitamo kubibura inzangano ibyoroshye ari ugukora ubuvandimwe n'urukundo mu banyarwanda mwirinde ikintu cyose kizashora abanyarwanda murinde icuraburindi ndetse rote rya 94 aho uyu munsi ndabamenyesha yuko ibiri mu Rwanda nibyo abantu bitwa intore barimo bavuga hanze bakigikiye ingoma y'igitugu iri mu Rwanda bavuga ko babikomora kuba yobora u Rwanda ubwabo umunyarwanda aciye umugani ngo umwera uturuka ibikuru ngo bucyaho kwiriye hose ejo bundi umugore wiswe ngo mari izina ry'ibihimbano bihishe uwo ari we ahawe ijambo mu kiganiro ngo cya Radio Rwanda n'uwitwa Ingabire Ejidia Bibio yavuze amagambo asa n'ubundi nk'ayo Kagame ahora avuga cyangwa se nawe bambari be bakuriwe na kabarebe bahora bakoresha mu gukomeza gushyigikira iriya ngoma y'igitugu ya sebuja uyu mugore sinzi yuko azirikana ingaruka za biriya yavuze
ko abahutu bamaze imyaka 400 mu bucakara yewe sinzi nibyo avuga ko ari nabyo ntago nzi kuri kwabyo ndakotinga gusa ibyo yavuze kubita imbwa zidashobora guhinduka inka no gukomeza gushoza urugamba amagambo yakoresheje yose hanyuma birumvikana ko uyu mugore atanazi yuko Rwanda ari urw'abanyarwanda bose azi ko ngo Rwanda ubu ari urwa Kagame ibyo byose ni amakosa abantu bakwiriye kwiyambura no kwamagana izi ngengabitekerezo kandi sinuriya wenyine nabandi bava mu bwoko bw'abahutu nabo bakwiriye kureka amagambo bavuga ashoza amacakubiri n'inzangano mu banyarwanda njye no bavuga bavantara n'ibindi byose nk'ibyo ese muteze iki kugira ngo muzumve yuko ibintu nabo bijyana urwanda bavandimwe mwese bo mu moko yose musabwe kwamaganira kure amagambo nkariya kuko ntataniye nahembereye amahano mwese muzi yabaye muri 94 ntanahataniye n'amagambo yuzuye urwango urugomo n'ubugome hamwe n'agasuzuguro yavuzwe n'aba Theoneste Bagosora bareho Mugesera ba Matengero Mpatsi ndetse n'ayakantano Habimana hamwe n'abemera iki kuri Eritrea icyitonderwa buri munyarwanda wese aho ari hose ahaguruke yamagana ari amagambo ngo ibijya gucika bica amarenga ni kuri yabitangira dore ingero zitangwa ngo ni ntore zirusha izindi ntambwe da Kagame ati harya nawe gatabaza umukono ibisobanuro byari amagambo bisesenguwe neza mu bisobanuro byabyo mu Kinyarwanda abazi Kinyarwanda buriya ntacyo Kagame atavuze avuga ririya jambo yabwiraga gatabazi hari n'ibindi byinshi akora iyavugana n'abaturage b'abahutu byerekana ko abasuzuguye cyane mwese murabizi kabareba ati bahaba imana harera imana hategeka imana hagena imana hakiza imana n'ababigira imana n'abandi nibo batsinda ibizamini mu bihugu barimo byo mu buhungiro ati nibo banzi banyu kandi barimo baratera imbere cyane ati bazagaruka babamari no kwigisha gutangiza urugamba ngo runenga amenerwa barwanya banenga leta ya yigitugu kuri za media ibyo byose kabere barabyigisha ibyo byose nta bitandukana za animasiyo zariho muri 1923 nibyavugwaga byose mu ruhame n'abayobozi batandukanye nibyo biri mu Rwanda today nibyo tureba amagambo nkaya na mbere ya genocide yarakoreshejwe cyane bavuga ko rwegema yahunze ahetswe ku mugongo bati ni mwici impinja najo ejo bundi zizaba très dangereux niyo magambo yakoreshejwe muri genocide Kagame Kabarebe Ndahiro Makoro mushiki wabo bose mu bihe bitandukanye bumvikanye bakangurira intore cyangwa se urubyiruko rw'u Rwanda ndetse bazihatira ngo kujya kuri media ngo barwanye barwane intambara yo kuvuguruza no gucubya abanenga imikorere y'iriya ngoma y'igitugu ikomeje guteza abanyarwanda ibibazo abo mu gatsiko kambaye amaraso menshi bareke kubashuka ngo babahindura ingabo nangwa ingabo zibakingira ibi bibakoze ibihe byose kuko ibizava muri uru rwango babiba mwibuke yuko abarimo kubigira mu ruhare mwese
ejo bundi muzabibazwa. Mwese abari banteze amatwi nimugira amahoro. Mwirinde kandi mwamagana amacakubiri. Ngaho murabyo.